Ikiganiro ukuri wacu kigamije gusobanurira abumva One Nation Radio ukuri kubiriho ibibera mu Rwanda, kikanatanga ishusho nyayo ya politike y'u Rwanda ku bari hanze yabo. Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye One Nation Radio muri kano kanya, radio ya diaspora nyarwanda. Muradukurikira muciye kuri wa1nationradio.org, mukadukurikira kandi muciye ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye aho tugaragara. Ku rubuga rwa YouTube muradukurikira muciye ku izina rya One Nation Radio, mukadukurikira kuri Facebook ku izina rya One Nation Radio, mukadukurikira kuri Twitter aho twitwa One Nation Radio, ndetse no kuri Instagram aho tugaragara ku izina rya One Nation Radio Official. Yibasuhuza nitwa Simeon Muhumuza. Uyu munsi wa none turongera kubagezaho ikiganiro ukuri wacu. Turi kuwa gatandatu tariki 28 Ugushyingo 2020. Turacyari mu mwaka wa 2020, umwaka twibukiraho ku nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Iyi Jenoside yahitanye inzirakarengane zisaga miliyoni. Gusa kuri ubu nyuma y'iyo myaka yose ibaye, nubwo tukibuka aya mahano yagwiririye u Rwanda, haracyari bamwe mu banyarwanda bakomeje gupfobya no guhakana iyi Jenoside. Aba bakaba biganjemo amashyirahamwe akorera hanze y'u Rwanda yahagurukiye kugoreka aya mateka. Uyu munsi mu kiganiro cyacu cya none turagaruka kwihakana n'ipfobya rya Jenoside yakorewe Abatutsi biri mu mashyirahamwe n'ibinyamakuru byo hanze. Nk'uko bisanzwe mu kiganiro ukuri wacu tuba turi kumwe n'abatumirwa batandukanye. Kuri uyu munsi wa none turi kumwe na Tom Ndahiro, uyu akaba ari umushakashatsi mu bya Jenoside abo mu rurimi rw'icyongereza bita genocide scholar, akaba dukurikira aherereye mu gihugu cy'u Rwanda. Tubaha ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none bwana Tom Ndahiro. Murakoze abo muri One National Radio. Turi kumwe kandi na Madame Felicité Ryamukuru, akaba ari presidente wa Ibuka mu gihugu cy'Ububiligi. Namwe tubaha ikaze mu kiganiro ukuri wacu cya none. Murakoze mwiriweho mwese. Turi kumwe kandi na Maître Gisagara Richard, uyu akaba ari umunyamategeko ndetse kandi akaba ari n'umwunganizi w'ihuriro ry'abanyarwanda baba mu Bufaransa. Kuri ubu nawe aradukurikira ari mu gihugu cy'Ubufaransa. Niba mutwumva neza, namwe tubaha ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none. Maître Gisagara, murakoze kuntumira. Mwaramutseho mwese. Mwaramutse neza. Hanyuma rero ngira ngo nkuko nabivugaga, natangiye mbwira abantu ingingo uyu munsi turi bugarukeho, ngira ngo duhereye kuri Tom Ndahiro. Iyo urebye nk'umushakashatsi mu bya Jenoside ukunze kubikurikirana, iri hakana n'ipfobya rya Jenoside yakorewe Abatutsi biri muri aya mashyirahamwe yo hanze ndetse n'ibinyamakuru, mu mboni yawe ubona riterwa n'iki nyuma y'imyaka yose 26? Murakoze. Guhakana no gupfobya Jenoside n'ibintu bijyana n'umugambi w'icyo cyaha. Amashyirahamwe y'abanyarwanda amenshi ajyana n'abantu bafitanye isano n'abantu bakoze Jenoside. Ni ukuvuga ngo ni icyaha gikorwa gifite inkomoko ku cyaha cya mbere nyirizina. Nta umuntu yitangiye kwibaza ngo biterwa n'iki, biterwa nyine nuko hari abantu badafite icyo bashaka kwibuka ku bantu ba nyiramukubitwa b'icyo cyaha, no kuvuga ngo victims. Wenda umuntu ashobora kuvuga ati icyo kubihakana ni bande babikora, bikorwa ryari, byatangiye ryari? Byatangiye icyaha kigitegurwa gukorwa. Abanyarwanda bateguraga uwo mugambi ntabwo bavugaga uwo bazagikorera n'uko kizakorwa. Mu gihe cyakorwaga bavugaga ko ari intambara. Bimaze Jenoside imaze guhagarikwa na FPR Inkotanyi, bageze mu mahanga, barabanje bashyiraho ishyirahamwe rizwi nka Solidaire,
Solidere yashyizweho na guverinoma ya Kambanda ndetse no kubwabo ijyamo abantu b'abahanga bafite icyo bahuriyeho n'umugambi wa jenoside, ariko abambere bagaragaraga nk'aho hari abantu batanazwi cyane, harimo umuntu utumira harimo n'umupadiri umwe bayobora iryo shyirahamwe. Iyo Solidere ASB yiswe ngo ni Solidere ASBL, iyo banayiha n'inshingano yo gushakisha ibyaha ngo bya FPR Inkotanyi. Aho hari muri 1994, 1995 abari bamwe muri ASBL bashinga ikiswe RDR, babifatanyije cyangwa babigiriwemo inama ndetse n'abanyamahanga b'abazungu barimo n'abanyapolitiki. Ubwo ndagenda nihuta abo ngabo rero iyo RDR yo ishyiraho gahunda ihamye yo kuvuga ngo bazakora uko bashoboye bacengere amahanga muri za kaminuza, mu bitangazamakuru mpuzamahanga, mbese icyo cyaba gihakane mu buryo bugaragara. Rero urumva ko bamwe muri abo ngabo babikoze ubu bamaze gukura, ariko ibyo bindi gahunda yakomereje mu bandi bantu bato. Mu bantu batangiye icyo gihe na n'ubu bagikomeza ni umudamu ubu ngubu uyobora ikintu cyitwa Ikondera. Mu mwaka w'2009 yagiye gutanga ubuhamya mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha. Noneho mu buhamya bwo yatangaga yerekana ngo agafilime yari yarateguye kerekana ko ngo uko urukiko rutekereza icyo cyaha cyakozwe siko byakakwiye kuba byumvikana, ngo kuko ngo abaregwa muri urwo rukiko sibo bakwiye kuba baregwa, hari hakwiye kuba haregwa Inkotanyi. Uyu munsi rero iyo abantu babumva avuze iryo Kondera ry'ubuhakanyi bwa jenoside, abantu batekereza ko ari ibintu yatekereje, ariko iyo filime akavuga ko ngo we yatangiye kuyitegura ngo muri 1992 agakomereza mu nkambi, akaza kuyisoza ayigejeje ku rukiko. Ibyiza ni uko urukiko ubwo buhamya bwe babwimye agaciro. Noneho ubu ngubu nyuma y'iryo huriro ryitwa RDR biza gukura, havuka andi mashyirahamwe arimo cyitwa CLIR kiyoborwa n'umuntu witwa Matata Joseph, haza kuvuka bakagenda biyuburura, navuga ko ari nko kwiyuburura cyangwa guhindura umuvuno. Noneho abantu baraba genocidaire bakagenda bita ngo baharanira uburenganzira bwa muntu, ikintu cyitwa ngo ni human rights activists. Uyu munsi iyo ushatse wita umuntu witwa Marcel Sebatware usanga yitwa ngo ni human rights activist. Ukajya kuri mugenzi uyu nguyu uherutse kwiba amafaranga ya Kiliziya bakabimukatira, akita human rights activist. Abahungu n'abakobwa bo muri Jambo ASBL bakagenda berekana ko baharanira uburenganzira bwa muntu, ariko abo ngabo icyo bahuriraho cyose, wenda nsoza muri iyo introduction, yewe mbibona ko biba mu bintu umuntu aba yaratojwe. Iyo jenoside itegurwa, mwibuke ko muri 1990 mu kwezi kwa 12 hari amategeko 10 y'abahutu yasohotse mu kinyamakuru cya Kangura. Rimwe mu itegeko muri ayo mategeko, itegeko rya 8 bivuga ko bibujijwe kugirira impuhwe Umututsi. Iyo rero umuntu hakana icyaha abantu bakorewe, mu by'ukuri nuko aba nta mpuhwe bafitiye, icyo cyaha kikagaragara ko ari mbese abagikorewe ahubwo ari bo bagikoze, cyangwa babeshya ko bagikorewe kandi wenda ari bo banagikoze. Ugasanga rero inyungu ya mbere babifitemo
n'ingengabitekerezo barimo, ariko n'indi nyungu nuko bigerageza guhisha cyangwa kurenza gufata nk'ikintu kihema ukarenza ku kintu gitwikira kugira ngo kitagaragara. Nicyo mbitekerezaho. Urakoze cyane Bwana Tom. Ngira ngo mu byo tubwiye ugarutse nanone kuri jambo ACBL. Birashoboka ko abadukurikiye bamwe bashobora kuba basanzwe wenda babazi cyangwa bajya bababona, abandi batabazi cyangwa se batanasobanukiwe abari bo. Ngira ngo Madame Felicite nawe uradukurikiye, utuye mu gihugu cy'Ububiligi ndetse yewe niho benshi muri bo banakorera. Watubwira kuri aba bantu wundi, aba bantu ni bantu ki? Murakoze. Nk'uko Tom yarabivuze mu kanya, ni abantu bafite umugambi ugaragara neza wo guhakana jenoside yakozwe, kuko nabo barengera, nabo bavugira, urebye ahanini ni abayikoze. Iyo bita rero ko ari abantu, ari aba human rights activists, bashaka kwerekana ko aribo bafite uburenganzira bwa muntu mu Bubiligi, bwo banavuga ko baharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ngo muri region yose ya Grand Lac. Urumva baba bavuye mu Rwanda, baba bashaka no kwiyoberanya kugira ngo berekane ko bafite impuhwe abakongomani, bafite impuhwe abicwa hirya no hino. Uko rero niko bagenda bipozisiona kugira ngo abantu bumve ko mbese ari abantu ari bazima. Bakeneye rero iyo fasade, bakeneye uko kugaragara neza, ariko ibyo baba barimo biragaragara. Ni uguhakana jenoside yakozwe, ni ukurengera abayikoze. Muri bo, muri benshi nko muri jambo, muzi ko hari abagiye gushinjura abantu muri ziriya manza, nk'uwo mudamu ufite iyo radiyo ku gafilme kavuga n'iby'inzira ndende. Nta yindi gahunda bafite uretse guhakana ibyo bari bazi ko nyine byateguwe. Jenoside rero nk'uko Tom yabivuze, itegurwa harimo no kuyihakana. Kuriya bavugaga ko bariho bakora, ko ari ugukora, kujya kwica ni ugukora. Iyo nayo ni ukuvuga ko baga ari uguhakana. Mwumva rero kugira ngo bayihagarike, iyo ihagaritswe n'undi, noneho bariya bakubiswe mbese na surprise, barasohoka bava mu gihugu. Kuba bataremeye gutsindwa nibyo bituma wenda batava no kwizima. Ikindi navuga kereka ubugome bwabo n'ibibi barimo, nubwo rwose bambaye amakaruvate. Hari n'umuntu wavuga ngo interahamwe zabaga zambaye amakoma, ubu zambaye karavate n'amakoti. Abantu bigatuma rero abantu wenda bamwe babibeshyaho, kubera ko ngo bize, bavuga indimi, bari abavoka, ntibibabuza kuba interahamwe, nubwo nyine nk'uko Tom yarabivuze nanone bariyuburura. Batangiye wenda ari base, bashyira hamwe. Ubu noneho bamaze kugira abana bize bari muri biriya bihugu byo hanze, bashobora rwose kwicarana n'abaflama bakavuga igiflama, bakavuga igifaransa, bakavuga icyongereza. Abantu babibeshyaho bakagira ngo ni bazima, ariko sibyo. Ikigaragara kindi ni uko bazi kwigana uburyo bahakana. Buriya jenoside yakorewe nk'abayahudi nayo ifite abantu bayihakana, kandi bakayihakana nabo nk'ibyo bita antisemitisme, bya bindi rwa rwango rwuzuye rwo kwanga umuyahudi aho ariho hose, uwo ari we wese, ntacyo umuhora. Harimo mbese ibintu bishyize mu mutwe ko umuyahudi abameze gutya, no kugira ngo bamwishe babanje kumudiyaboliza, babanza kumugira ikintu, umwanda bagomba kuva, ko bavuga ko ari umwanda bagomba gukubura kuvanaho. Aba rero nabo barabigana, kuko muri abo baktiviste benshi banga abayahudi bavuga ko baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Bakavuga wenda ko ngo abantu muri Palestine bagowe, kandi ko rwose jenoside nayo bakorerwa. Urabona rero aba bashyashya nabo baba bafite ahantu bigana, bafite ababespira, ababaha inganzo no kubona ukuntu bari buze kubikora ku buryo butagaragara. Ni abantu rero bafite ayo mayere yo guhora babona iki cyamenyekanye bagahindura uburyo bari bubivuge. Ko mu myaka yashize rwose bajyaga gushinjura, bakavuga ko jenoside uko yakozwe yatewe n'inkotanyi, jenoside uko mbese barashaka kubishyira ku bandi.
ariko ubu ngubu babonye yuko badashobora kubihakana ngo bikunde kuko jenoside yakorewe abatutsi ni ikintu kizwi ntago basubira inyuma bayihakana rero babivuga ukundi bavuga ko hari abandi ba victim bavuga ko abayikoze atari abo bavuga ko abayihagaritse aribo bayikoze urumva rero imigambi yabo ibyo ari byo byose iragaragara icyo umuntu yaguma gukora ni ukutabareka ngo bavuge umuntu abihorere kuko ni nacyo bashaka ubona hari nubwo abantu bandika bakavuga ngo nibabareke rwose ngo se bambonye umutwe barabahora iki nicyo bashaka nyine bagamije ko abantu bacicika bakabihorera noneho bagakomeza bavansa muri ibyo bikorwa mu Bubiligi batangiye kumenyekana ntibivuga ko bibabuza gukora ibyo bakora ahubwo binabongerera n'ubukana duhurira nabo rimwe na rimwe mu manza baza mbese bipozisiyonye nk'abantu nabo bafite icyo bavuga bafite version ya jenoside yabo bihariye birumvikana kuko baba bashinjura bayikoze. Urakoze cyane Madame Félicité. Hanyuma tugaruke kuri Maître Gisagara, nawe uratwumva uherereye mu gihugu cy'Ubufaransa, ngira ngo nkuko wabyumvaga Madame Félicité yabidusobanuriraga, aravuga ati aba bantu ntabwo dukwiye guceceka cyangwa se ngo dukomeze tubihorere. Inaha mu Rwanda ngira ngo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi ni icyaha gihanirwa n'amategeko, ariko se benshi kusanga mu bahakana cyangwa banapfobya jenoside biganje kuba bari hanze. Umuntu ashobora kwibaza ati wenda amategeko hanze niba nahari yo gupfobya iyi jenoside yakorewe abatutsi aho wenda yabakora, cyangwa se wenda kuba nta mategeko ahari wenda sibyo byaba bituma bakomeza. Ngira ngo hari icyo nawe wabitubwiraho. Murakoze. Nagira ngo nunge mu ryo abambanjije bamaze bavuze, yaba ari Félicité yaba ari Tom. Ubundi guhakana jenoside nacyo ni kimwe mu ngamba zikorwa n'abashaka gukora jenoside. Guhakana jenoside bijyana na jenoside. Hari nk'umwanditsi akaba n'umunyamahanga umuhanga mu by'amateka witwa Yves Ternon wanditse mu 1990 ijambo mu gifaransa avuga ngo la négation est tissée avec le génocide. En même temps qu'il prépare son crime, l'auteur du génocide met au point la dissimulation de ce crime. Donc ikintu kizwi iyo utegura jenoside uhita ako kanya utegura n'uburyo bwo kwihakana. Nacyo ni kimwe mu bikorwa bya jenoside nkuko abambanjije babivuze. Ntabwo rero ari umwihariko malheureusement ntabwo ari umwihariko wacu gusa. Ihakana rya jenoside riba ahantu hose jenoside yakozwe, haba ari jenoside yakorewe abayahudi nkuko Félicité amaze kubivuga. Kugera kuri uyu munsi nubwo bwose bimaze imyaka irenga 70 jenoside yarakozwe, imanza zarabayeho, amategeko ariho, ntago bivuza abayihakana gukomeza kuyihakana. Haba ari jenoside yakorewe abaromeniens nayo ifite abayihakana kugera kuri ubu ngubu. Ni ikintu rero tugomba kumenya yuko kizahoraho malheureusement, tukamenya ko ari urugamba tugomba kurwana, ko ari urugamba abana bacu bazarwana, ndetse n'abandi bose bazakwikiye bakazakomeza kurwana, kubera yuko na jenoside y'abajuifu imaze igihe kinini yarabaye kuva kera cyane na n'ubu gifite abayihakana. Icyo rero tugomba kukimenya tukakizirikana tukora tukitegura. Ngo gusubiza rero ikibazo mbajije, amategeko biroroshye gatoya, ntabwo byoroshye gusa kubera ko itegeko ririho, ntabwo kuvuga ngo amategeko agiyeho ngo bibuza ko jenoside kwihakana bibaho. Malheureusement uko bigenda. Urabizi no mu Rwanda niho hagiyeho itegeko imbere na mbere rihana jenoside, ariko ntabwo ribuza yuko dutanzanta abayihakana bakomeza kubaho n'ubwo bwose hari amategeko. Ikibazo rero dufite hano i Burayi effectivement mu bihugu occidental nuko nta mategeko nyine ariho ahana specifically guhakana jenoside yakorewe abatutsi, usibye mu Bufaransa aho iryo tegeko ryagiyeho ku buryo busesuye, bikaba donc rihana umuntu wese uzahakana akanapfobya jenoside yakorewe abatutsi, ariko ntabwo bibuza ko abakomeza kuyihakana bakomeza kubaho. Amategeko kuba ariho ni umurimo wacu nyine nk'abanyarwanda gukora ku buryo amategeko akurikizwa. Mfashe example yo mu Bufaransa, itegeko rimaze iminsi rigiyeho, kugera kuri uyu munsi hari imanza ziri mu rukiko, ariko nta muntu n'umwe wari wahanwa uyu munsi iryo tegeko ngo rikurikizwe
ngo rishyirwe mu bikorwa. Ariko rero nyine imanza ziriho zaratangiye, hari abantu barezwe amarezuma hano, imanza ziratinda kandi abo nabo bose bariregura nyine bagakora ku buryo batinza yuko amategeko yakurikizwa, imanza zigakomeza zigafata umwanya munini. Ariko ndumva mfite icyizere yuko bose aba bazahanwa, wenda peut-être pas bose ariko ko bazahanwa. Ikizwi cyo nuko iteko rigiyeho bifasha kurwanya iryo phobia. Tom igeze gukoresha ijambo nakunze kuvuga ngo bahinduye umuvuno. Yego, abahakana jenoside bahinduye umuvuno, bagenda byatafuta ku gihe. Mbere yuko bigitangira, uziko muri za 95 96 amahanga nayo yaratasobanukirwa, abashakashatsi bari bataragisohora amaraporo yabo, guhakana jenoside babikoraga ku buryo navuga stupid. Gusa bakavuga bati no, nta jenoside yabayeho .3. Ubu ngubu ubona ko nyine bahinduye umuvuno, bagenda bashaka kubivuga mu bundi buryo, ko bazi yuko nkuko Felicite yavuze neza yuko ubu ngubu abo dufite bahakana jenoside harimo abantu bize hano, bafite amashuri, bambara cravate nkuko bivuga, ari abantu qui présente bien. Abo rero bashyiramo ubwenge mu kuhakana ku buryo bashaka ubundi buryo bugoretse bushobora gutrompa abanyamahanga tubana nabo. Ni kuguhindura umuvuno kwabo rero ntabwo kugomba kutubuza gukomeza natwe gukomeza guhangana nabo, ngo natwe tukadapta uburyo turwana nabo. Voilà, donc mu kugusubiza rero kuba amategeko ariho nka hano mu France itegeko ryaragiyeho ni ikintu cyiza kidufasha guhangana nabo, ariko ntabwo bihagije, ni intambara izahoraho. Tukaba kandi tugomba no gukomeza gukora uko dushoboye kugira ngo no mu bindi bihugu ayo mategeko aba yabasha kujyaho. Abanyarwanda aho turi twese tukimobiliza mu bihugu dutuyemo, tukegera abantu abashinga amategeko, tukigira abapolitike, tukigira abashakashatsi kugira ngo twumvikanishe ko icyo kintu ari ngombwa, yuko iyo la penalisation igomba gukorwa. Siko mu Bubiligi bagerageje kubikora, ntabwo birarangira neza, ariko tuba ngifite icyizere cy'uko wenda mu minsi izaza nabo bazashyira mu cyangwa ko mu France bayashyize. Urakoze cyane Maître Gisagara. Hanyuma ngarutse kuri Tom, wigeze kutubwiraho gato kuri Jambo Asbel, ariko wumvishe Madame Felicite nk'umuntu n'ubundi utuye mu Bubiligi aho ikorera, ariko nawe nkunze kubona kenshi ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko kuri Twitter, utanga n'ingero z'abari bo. Ubundi mu mboni yawe kuba dukurikiye ijambo Asbel, watubwira uko uyibona wowe mu mboni yawe? Si uko yavuga kuri Twitter gusa, nayanditseho n'inyandiko zitandukanye mvuga abantu abari bo. Muri make ni abantu bafite aho bashamikiye ku bantu bakoze ibyaha bya jenoside cyangwa kubayihakana. Reka tuvuge nko ku bana mbomye umutwe witwa Ruhumuza na mukuru we Gustave, uzajye no ku bandi. Sinshaka kubutinda ku mazina yabo kuko benshi n'abantu bagifite icyo bashamikiye. Hakabamo n'uriya mwana we, n'uriya mukobwa nanigiye kumwita umwana kandi ni umukobwa ukuze, Rorwase nowe afite se wakatiwe inaha, afite nyina uzwi uriya Agnes Mukarugomwa uyobora Ikondera. Ikintu cyo usanga hari abantu mbese ni nk'ishyirahamwe ryagiyeho kurengera ibyaha byakozwe n'ababyeyi, kandi icyo bikozwe ni iki. Nanamenye ko ikintu ubonye ko hari ijambo ASBL mu Bubiligi, ni ukuvuga ngo abo bantu baba bafite n'amafaranga bahabwa na leta mbirigi, bagakora bate rero icyo kintu cyo kuvuga ngo baharanira uburenganzira bwa muntu cyangwa demokarasi mu karere k'ibiyaga bigari? Si bo babitangiye, ahubwo n'abantu bagiye bashaka bishyize hamwe ari nk'abantu b'urungano. Ntabwo ari imyaka ya ba Matata Joseph, ntabwo ari imyaka ya ba Manuel Neretse Exfar w'umumajoro, ntabwo ari imyaka ya Justin Bahunga abantu batangije RTLM, ntabwo ari mu myaka y'abantu ba Gaspard Musabyimana nabo bari abantu bashinze RTLM,
n'abandi ni imyaka uvuga ngo n'abantu bafite hagati hafi 20, ngira ngo umuto muri bose ni Loruwase uvuye mu Rwanda afite imyaka nk'ibiri, ariko abandi bahavuye bafite nabo imyaka igiyeyo gatoya. Abo rero akazi kabo sa kandi nako guhakana icyo cyaha no kwamamaza ingengabitekerezo ya jenoside, kuko ntituzavuge ngo ni uguhakana gusa, kuko burya iyo uhakana icyo cyaha si ukuvuga ngo urahakana ngo bikomerezaho, n'icyaha cya jenoside kiba kigikomeza kuri bo, n'ubwicanyi buba bukomeza. Hari igitabo cy'umwarimu wo muri kaminuza w'umuholandi witwa Roland Moyland, yagereranije guhakana no gupfobya jenoside nko kwica urupfu. Hari abantu bishwe muri 1994 wenda na nyuma yaho, kuko Abatutsi bakomeje no kubahiga muri Kongo, ariko noneho nyuma yo kwica abantu umubiri ukica no kwibukwa kwabo, n'ubwicanyi buba bukomeza mu bundi buryo. Ni ukuvuga ngo hari abishwe, ariko noneho reka n'ikijyanye no kubibuka nacyo tukice. Ni ukuvuga ngo n'ubwicanyi bukomeza, bakomeza iyo jambo rero. Ntufate na jambo yonyine, fata na ririya shyirahamwe ryitwa ngo ni abagore ngo baharanira demokarasi, banashyizeho n'igikombe cyitwa n'igihembo cyitwa Victoire Ingabire. Victoire Ingabire Umuhoza ni umuntu uzwi ko ari umuyidiyologe wa jenoside. Noneho kumushyiriraho igihembo ni nko gufata icyaha ukakigira ikintu cyiza, niba abazi igifaransa niba bazi kunkosora, icyaha kiryoshye, gushaka icyaha noneho ukagishyiraho sugar coat, ukakiryoshye kikitwa cyiza. Abo noneho bakagenda muri wa muvuno mushya bakawushyira no mu bandi, bagatangira gukorana n'abanyamahanga. Ugasanga bakoze amashyirahamwe ahuriwemo n'abanyarwanda n'abanyamahanga, bose bagashaka amazina meza biyita, ibyaha bakavuga ko baharanira demokarasi, baharanira kwishyira ukizana, kuvuga uburenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo byabo. Ariko guharanira kugaragaza ibitekerezo byabo bikaba ari no guharanira kugaragaza, gushyira imbere ibitekerezo bihakana jenoside, no kwamamaza, si no kuyipfobya gusa, no kwamamaza ingengabitekerezo yabo. Mu kanya Gisagara hari ikintu yaravuze, kandi cyangombwa kugira ngo tunacyumve. Amategeko arahari muri ibyo bihugu n'Ubufaransa, ariko ntakoreshwa nk'uko byakabaye. No mu Rwanda nuko dufite amategeko ahana ingengabitekerezo ya jenoside ndetse no guhakana no gupfobya, ariko ntakora nk'uko bikwiye. Ntibibuza abantu gukoresha YouTube, ntibibuza gukoresha za Instagram na Facebook, bari hano mu Rwanda. Bivuze rero ko amategeko ni byiza ko akoreshwa, ariko ntibihagije, kuko umuntu ubikora aba ashinzwe kuroga abantu, sibyo? Bivuze ngo niba aroga, amajwi yanjye nawe na Ryamukuru na Gisagara na Muhumuza n'abandi bakwiye kugira uruhare rukomeye kwamagana ibyo bitekerezo, ariko dukoresha ukuri, tukavuga ngo iki si cyo, kandi bikavugwa kenshi. Felicite yavuze ati kubaharira ijambo si byo. Iyo bavuze ukabaharira ijambo, uba ubahaye imbaraga zidasanzwe. Twumve ko amategeko n'inkiko ni byiza ko bikora, ariko kubyunga imbaraga zikoreshwa
kurogora urubanza ruciwe ruzaburanwa mu rukiko, ariko ibyaburanywemo ntabwo bizagaragara kuri YouTube cyangwa ngo byumvikane kuri One National Radio nk'uko twebwe twabikora. Iyo twamagana ibi bintu ko bikorwa dukoresheje ukuri, ntaho tuba dutandukaniye n'abantu bakora urukingo rwo kurwanya COVID cyangwa kurwanya Ebola kugira ngo abantu benshi batazandura. Ye nicyo kintu ntekereza ko abantu bakwiye kubyumva batyo, nitwumve ngo Jambo, kuko hari na Jambo, hari inshuti zikorera, ari association y'abanje yitwa inshuti ikorera muri Catalonia muri Espagne, hari abakorera muri Amerika, hari abakorera muri Canada, iriya Jambo n'akantu gato gusa nuko kaje gafite abantu bafite imbaraga bato bamenyekana bakaniha n'izina ryiza, bakaba banagomba kuba banabona n'imfashanyo bakuye ku gihugu cy'Ububiligi. Ibyo bintu ni ibintu byabanje. Hari abantu bakorera mu Buholandi, urumva, hari abakorera mu Bufaransa, hari ikintu cyitwa Source du Nil gikorera mu Bufaransa kiyoborwa n'umuntu witwa Eugène Shimamungu, we ushinzwe gusohora ibitabo by'abajenosideri n'abanegationiste. Hari abantu abanyakanada, umunyakanada witwa Judy River, muri wa muvuno mushya ubu ngubu aho bageze ni ukuvuga ngo jenoside ntabwo yakozwe n'interahamwe, ahubwo yakozwe n'interahamwe z'abatutsi zari mu nterahamwe zizwi. Urumva, ibyo birakorwa n'abantu biyita ngo na association turquoise. Iyo rero tureba negationism ikorwa, tuzajye tureba amashyirahamwe y'abanyarwanda ariko n'abanyamahanga bakorana n'abo banyarwanda. ngira ngo ni naho ngaho wenda twahita dukomereza ku kijyanye n'ibi watubwiraga. Ngira ngo nk'uko wabitubwiye kuri uyu witwa Uwase Laure, ngira ngo Madame Félicité utuye mu gihugu cy'Ububiligi, mu minsi yashize inteko ishinga amategeko y'Ububiligi yatanze icyifuzo cyo gushyiraho komisiyo idasanzwe izafasha abadepite b'icyo gihugu kwiga ku mateka y'ubukoloni bw'Ububiligi mu gihugu cy'u Rwanda, Kongo Kinshasa ndetse n'u Burundi. Ariko ngira ngo ni ibintu bitanakiriwe neza na guverinoma y'u Rwanda, ariko kudukurikiye ashobora kwibaza ubundi uyu Laure Uwase ni muntu ki? Ese kujya muri iyi komisiyo umusaruro yatangamo waba ari uwuhe? Laure Uwase rero ni bya bindi twavugaga kare ko bifuza, bakeneye ikintu cyose cyabaha visibility, ikintu cyose cyatuma bagaragara. Nta n'ikintu azaza aje no kumara muri iyo komisiyo, kuko twakoze demarche zose zo kubabwira abo ari bo. Turanababwira tuti umuntu arebye na profile ya Laure Uwase ntacyo yamara muri iyo groupe yari kuba yaba expert izafatanya, izafasha abadepite muri iriya mission mbese yo kureba passé colonial y'Ababiligi. Turababwira tuti ntiyize amateka, ntiyize nayo mateka, uretse no kuyiga ntiyayabayemo, nta expertise nimwe yazana. Ariko bya bindi Tom yavugaga mu kanya, ni babandi bagiye bagacengera uburyo aba mu ishyaka ryitwa CDNV. Mu by'ukuri ni ishyaka ryatakaje abanyamuryango waryo benshi. Noneho we rero urumva yaje arijyamo, abo bose aho batuye hose urumva bamutera inkunga kugira ngo agaragare ko ari umuntu ushobora kugira ikintu amarira ishyaka. N'abantu bafite nyine iyo solidarité, ntabwo bitangaje nuko bashobora no gukora nk'izo association solidaire. Mais solidaire de quoi? Ni solidaire, bafite solidarité mu kintu biyemeje bafite. Laure Uwase rero tukimara kwamagana yuko Hantiance yaba muri iyo komisiyo nk'uko bari babipropoje rugikubita, we yahise ajya kuri Twitter arandika ati ni u Rwanda, ikintu cyose n'ibyo twanagarukaho ndumva twaranabivuze n'ubundi, ikintu cyose kibakoraho kibagaragaza bahita batera hejuru bakavuga ko ari u Rwanda.
ko ari u Rwanda ruriho rutera ubwoba ababirigi, rugatera ubwoba abaparlementaire b'ababirigi b'abadepite, mbese ukumva ko ngo ukuboko k'u Rwanda kugira ahantu hose kabisa. Iryo terabwoba rero bakoresha no kugira ngo bacecekeshe abantu, kuko twebwe yari diaspora yo mu Bubiligi, turanabaza tuti rwose nimutubwire aho n'icyo azakora mu bintu byerekeranye n'amateka, bakabura icyo badusubiza, bakatubwira ko mu by'ukuri atazakora mu bintu byerekeranye n'amateka. Ariko urumva lobbying baba bakoze ni ukugira ngo abe yanagaragara mu kintu nk'iyo komisiyo. Urumva nta nubwo ari we abikoreye kiriya ki association a representa jambo yose, abikoreye kugira ngo bizavugwe ko byibuze bigeze no kujya muri komisiyo yakoze ku byerekeranye na passé colonial y'ababirigi. Nicyo twebwe twumva ni igitutsi ku mateka, ni igitutsi ku mateka n'ababirigi twabwiye benshi baranabyumvise muri bo, ariko hazamo ibyo bita ngo ni ubwumvikane politiki muri ayo mashyaka yabo. Mu by'ukuri twe twababwiye ko rwose ibizava muri iyo komisiyo bizaba bibareba, ni ibintu bizaba bidahwitse, kuko bizaba bihabanye n'ukuri nyakuri ko gushyira ubunegationisme muri iriya. Mwarabibonye no mu Faransa, je pense que ndibaza ko Gisagara wenda yanabivugaho, wagira ngo izi komisiyo zose muri abo bahakanyi bafatanye n'abo bazungu bakora uko bashoboye bwose kugira ngo hajyemo umuntu uzatuma byibuze ibizavamo mbese bigaragara nk'aho harimo equilibre. Ibyo tuvuga nabo bavuga ibindi, ntituzatanga ubuhamya bwuzuye, ifo ko bashyiramo akantu kabo ko guhakana. Aho rero niho umuntu atagomba kubihorera. Umuntu arabivuga, kubivuga ni uguhozaho, ni ukubibutsa, kandi uko babikora hariya hanze niko baba bizeye yuko n'abari mu Rwanda, bari mu gihugu hano, nk'izo za YouTube Tom yavugaga, ni urubuga rwa rundi rw'abantu ubundi ubusanzwe batari gushobora no kubona n'ijambo na rimwe n'ahantu n'uruvugiro. Ariko kubera ko bumva ko batinyuwe n'abari hanze kandi n'abahangaha bakabereka ko rwose nabo bari mu bintu mbese byo guharanira ukuri, politike n'iki byose, ariko politike yose ijyana kuri jenoside cyangwa no kuyihakana, kuyipfobya cyangwa se gusubiramo amateka, ntaho itaniye na jenoside ubwayo yonyine. N'ahangaha turabumva ku maradiyo aba bakarasira, ukavuga uti noneho abo muri jambo babonye umuntu bazajya bakoresha nk'igikoresho cyabo, akavuga mbese kwa kundi atangira avuga ubona ko ari ibintu bisanzwe, umuntu akagira ngo wenda ni umuntu udakomeye mu mutwe cyangwa se ucanganyikiwe, ariko niko agenda yinjiza uburozi. Navuga ko ari n'uburozi ko toxique, yentoxika abantu. Tuzi ahantu u Rwanda ruvuye kugira uruvugiro uvuga ibintu bipfuye nka biriya. Ikindi ntaribagirwa Tom yari yavuze mu kanya nk'icyo gihembo cya le prix ya Victoire Ingabire, kugira ngo umenye icyo ari cyo n'uwo Ingabire ari uwo ari we, ubanza ukareba ababonye icyo gihembo. Mu Bubiligi barahari. Uzi gufata ikintu cy'igihembo cyitwa Victoire Ingabire ukagiha Charles Nana, ukagiha abantu bahakana, ni ibintu bitangaje cyane. Ariko abantu bakageraho bakavuga ngo umuntu wese agomba kugira uburenganzira n'ubwisanzure bwo kuvuga uhakana jenoside, uhemba abantu bahembera ingengabitekerezo yayo. Ni ibintu bitangaje cyane, ariko tugomba kubivuga. Birabatera umujinya, bikabarakaza, ugasanga harimo n'abantu binjiji bavuga bati mwebwe kuki mwashyize jambo hasi. Nituyishyira hasi, nibayishyira hasi, ibyo bavuga byo tuzabishyira hasi byayo. Ukiri aho ngaho ubona hari icyo bizabagezaho? Kubagezaho ibyo bizabagezaho byose, bumva baba bafite izo gahunda, baba bafite uburyo bashaka kwigaragaza nk'abantu mbese bagira n'icyo bamarira abandi. Mu by'ukuri numva na Maître Gisagara yabivuze, tugomba kubaho tuzi neza ko guhakana bijyana na jenoside bizahoraho. Kubabuza kugira icyo bageraho ni ugukora ku buryo
buri muntu wese mu nshingano ze zose aho ari hose umunyarwanda wese numva rwose yakagombye kuba bimureba. Ni ukubahakanya, ni ukubanyomoza, ni ukubereka yuko barimo baroha abandi, bararoha urubyiruko rubari inyuma rutabizi, rutazi neza uburyo n'ayo mayere bahakanamo. Icyo bazageraho cyo wenda bazajya bakora nk'utwo tuntu two kujya muri komisiyo, bagende bipozisiyone, bajye nko mu mashyaka bigeze kubishaka cyane mu Bubiligi, ariko nibaza ko nta nyungu n'imwe bazavanamo mu guhakana icyaha cya jenoside n'abantu yamaze mu Rwanda. ngira ngo Tom hari icyo yarangiye kongeraho. Hari icyo nashaka kongeraho, yego gikwiye kumvikana ko icyo Felicite navuze, iyo ushatse kumenya abahakanyi ba jenoside, abantu banga u Rwanda na guverinoma yabo n'abantu basingiza abajenosideri, afite ahantu barebera. Reba muri komite yitwa ko Prix Victoire, urebe komite ishyiraho ihitamo abantu babona icyo gihembo, urebe abantu bamaze kubona icyo gihembo, urumva? Urebe ishyirahamwe ryashyizeho icyo gihembo. Ntabwo wibeshya, nta muntu n'umwe ushobora kuvuga ngo uyu muntu ni umwere ku bijyanye no guhakana jenoside. Icyo ni kimwe nashaka kugira ngo wenda abantu bazakirebe, kuko uzareba ngo hari Rick Marshall, hari umuntu w'umunyakenya, hari Onana, hari Kizito Mihigo, hari mbese umuntu uwo ari we wese uri negative. Niyo ni nko kubona ngo ni nka dance, ni dance y'abanyabyaha bari aho ngaho bikirigita bagaseka, ariko baba baseka bishimira icyaha bakora. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni uko wari umubajije ngo ubona bazagera kuki. Icyo bageraho bakirahari, hatagize umuntu uvuga, bafite abantu benshi batekereza ko ibyo bintu ari byo. Erega tumenye ko hari abantu bavuka nyuma, hari n'abantu bavutse, n'abantu bari bato mbere no mu gihe cya jenoside. Ubu ngubu bakeneye irindi jwi. Iyo babonye irindi jwi babwira ikintu mu buryo butari bwo, bashobora kumva ko ari byo. Iyo babonye ikintu cy'igikoresho gifata mikoro nka Karasira akavuga, baravuga bati uyu muntu arimo aranatubwira ko ari umuntu wacitse ku icumu, ariko ibintu avuga ni ibyacu. Hari abantu baba convinced bakavuga bati ibintu bishobora kuba birimo ukuri, cyane iyo nta muntu umukurikiranye mu mategeko, ntihagire n'umuntu umubeshyuza. Hari abantu baravuga bati ibintu bishobora kuba ari byo. Bivuze ngo abantu bakwiye kugira vigilance, guhora barekanuye, ntutume hari ijambo rihita ritagize umuntu rivuguruza. Mu gihe amategeko ategerejwe gukurikizwa, hakaba hari ikintu gikwiye gukorwa kandi kigakorwa mu buryo buri bwo. Dufata ibitekerezo by'abo bantu nk'uburozi butangwa muri dozi nto, ariko ingaruka zabyo ikazaba igihe kirekire. Ntabwo twiramira, jyewe iyo mvuga ntabwo mba nivugira, kuko byo ukuri jyewe ndakuzi, ariko sinifuza ko ikinyoma cyinjira mu bato. Turakora twubaka uruzitiro rw'ibinyoma, kandi kugira ngo tubikore nuko dukora ikintu cyitwa mobilizing shame. Abo bantu n'induru uvugiriza nk'umujura, uvugiriza umuntu ucuragura w'umurozi, umuntu usanga arimo wenda ashyira nk'uburozi mu mazi y'abantu. Nicyo gitekerezo tuba dukora, niyo mpamvu bigomba gukorwa. Ibaze ko niba abantu bashobora kuba umuntu ingengabitekerezo nta muntu yivukana, rero uwase yayivanye iwabo, ayivana no mu bantu basangira. Ruhumuza Mbonye umutwa ni ikintu yavanye muri famiye. Mugabo w'indekwa nawe nuko. Icyo kintu rero abantu bazajye bumva ko mu gihe ideology atari ikintu kivukanwa, ni ikintu kigwa. Kigirwa he? Kigirwa mu itangazamakuru, kigirwa kuri YouTube, kigirwa mu binyamakuru, kigirwa mu maradiyo, kikanandikwa mu bitabo nk'ibyaba
Pierre Péan, Charles Onana, Protais Mpiranya, bikandikwa mu bitabo Judy River, bikandikwa mu bitabo bizasohorwa na Sixte Dini. Iyo ubona hari maison ya publication yandika ibitabo by'abantu banashakishwa n'imiryango mpuzamahanga, ubitekerezaho iki? Iyo ubona Kambanda Jean wakatiwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha mu buryo bwa burundu, akaba afunze burundu, hakagira maison d'édition imusorera igitabo, abantu ntibagira icyo babivugaho. Wumva ko atari ukuvuga ngo urimo urafata sosiyete ukajya ushyira uburozi noneho si no mu bisuguti, ahubwo ukabujya gutanga mu buryo bwemewe, ukavuga ngo ushaka kunywa uburozi ninde, ariko icyo gihe ntabwo ubwita ubwo burozi, ubwita ngo ni ubushakashatsi n'ubu. Ejo bundi twumvise umuntu witwa uwo rya mukuru yavuze Karasira yamamaza igitabo cya Judy River na Charles Onana. Please, ni nko kuvuga ngo ndashaka kwamamaza igitabo cyanditswe na Ngeze Hasani. Ntaho bitandukaniye. Ntabwo dukwiye gusuzugura ibitekerezo by'aba bantu. Ntazagira umuntu twita umusazi. Ngeze Hasani atangira kwandika, abantu baravuga ngo nguriya si umuntu udoda inkweto, ngo ntitumuzi, ari umukonvoyeri muri Onatracom, ariko ishyano yakoze turarizi. N'abandi babivuga ntaho batandukaniye nabo. Tugasanga n'andi maradiyo aragenda akamufataho ngo umubavu, ngo iki, umubavu w'umunuko, ukwiza umunuko. Ni ibintu tudakwiye kuvuga ngo turabijenjekera, kuko urubyiruko rwacu ruzajya ruhabwa uburozi muri doze nto, doze ariko ntabwo iba nto. Doze nto iyo wongeyeho iyindi iba ikintu kinini, kandi amaherezo ikica. Urakoze cyane Bwana Tom. Nshobora kugira akantu nashyiraho nanjye? Yego, nta kibazo Maître Gisagara. Je suis interpellé par ako kantu Tom avuze ku gushyira uburozi mu bisuguti. Ndibuka nyine abo bantu effectivement icyo bagamije kinini ni ugukomeza kwintoxika urubyiruko, nk'uko Tom abivuze na Felicite yabivuzeho. En fait ni urugero mfite, n'urugero concret ruhise ruza ndi kumva ayo magambo. Nko muri izi procès dukora aha ngaha, nge birababaza kubona birababaza deja kubona hari abajenosideri aho baturuka bakagera, ariko aho ubona ari agahomamunwa ni ukubona nafita nk'urugero rw'ejo bundi igihe hari mu rubanza rwa Kabuga, hari abana, ukabona hari abana batavuga n'ikinyarwanda, abana bavukiye hano i Burayi, ariko bakicara bagasakuza bakavuga nta jenoside ntabwo yabayeho, papa ararengana. Abana batavuga n'ikinyarwanda bavukiye aha ngaha, ntibazi ibyabaye mu Rwanda, ntibazi iki, ariko akaba ari convaincu ko papa warengana, ko uwo muntu bavuga nyine ntacyo yakoze, nta jenoside yabayeho. Abo bose nyine baba intoxique n'ibyo basoma, ko burozi bahabwa mu bisuguti nk'uko Tom abivuga. Ni ikintu nyine umuntu atakagomba kunigirija effectivement. Waba ugize kubaza no kuvuga ikibazo ngo ese abo bantu bagamije iki, cyangwa se nashaka hariho specificité ya hano mu Faransa, aho hari akantu dufite k'umwihariko nk'abo ba Judy River, abo ba Sharon nabandika ibyo bitabo. Ni abantu kamemu ubona nka Sharon ubanza nta n'ikindi kintu ajya akora usibye guhakana jenoside, nibyo ahoramo, ubona wagira ngo niyo activité principale agira. Ibyo byose ni ibintu bisaba amafaranga, ntabwo kandi ibyo bitabo yandika Jean Kwapa ko bigurwa n'abantu bahagije ku buryo byatuma abigira activité principale ituma nta kindi kintu akora. Ariko hano mu Faransa dufite specificité, hari abantu bafite inyungu muri ibyo ngibyo. Usibye abatari abanyarwanda, dufite abantu bose bariya bari muri association igeze kuvuga nkitwa France Turquoise cyangwa se n'izindi. Ni abantu bafite ibyo bikeka, bafite intérêt nyinshi yuko hahoraho iyo confusion yuko uruhare rw'Ubufaransa rutamenyekana, kuko niyo uvuze uruhare rw'Ubufaransa, Ubufaransa ni igihugu kinini, ni igihugu, ariko hari abantu specific bashobora
gushyirwa mu majwi haramutse hagaragaje uruhare rwabo bagize personnel. Abo rero bafite intérêt yo gukomeza gufinansa cyangwa se gukora ku buryo abo bantu bafite iyo discours negationniste komeza kubaho. Nkaba nkeka ko abo bantu nta nubwo nkeka dayeri nta bimenyetso nafite document nakuzanira, ariko abo bantu niwo nabo baba bari inyuma y'abo bantu babapusa gukomeza gukora iyo negationisme, bakabafacilita kugera mu nzego zo hejuru nk'uko Felicite igeze kuvuga. Abo bantu nyine bafite icyo bikeka hano mu Faransa bagize uruhare mu byabaye, bafite poste zikomeye cyangwa se bigiza kugira poste zikomeye, n'abantu bafite uruhare bafite inyungu nyinshi y'uko iyo discours ya negationniste yabaho kubera yuko bafite ibyo bahisha. Abo rero nibo nabo bari inyuma y'abo bantu bakomeza kugira iyo discours negationniste. Urakoze cyane Maître Gisagara. Hanyuma Tom, twongere tukugarukeho gatoya, ngira ngo mu minsi mike ishize muri abo bantu n'ubundi twavugaga bapfobya genocide mubanakorana hafi n'iri tsinda n'ubundi n'andi matsinda n'ubundi anatandukanye wanabitubwiye menshi usanga apfobya genocide yakorewe abatutsi, harimo n'uwitwa René Mugenzi nawe ubarizwa mu mashyirahamwe apfobya genocide yakorewe abatutsi akanarwanya leta y'u Rwanda. Mu minsi mike ishize yakatiwe n'urukiko rwo mu mujyi wa Norwich n'igifungo cy'imyaka 2 n'amezi 3 nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo kwiba amapaundi 220. Aya ngaya ubwo mu manyarwanda arasaga miliyoni 270. Aya akaba ya Kiliziya yari yaramwizeye ikamuha akazi k'ububitsi, yarangiza akayajyana mu Rusimbi nk'uko byanditswe, ngira ngo nawe warabikurikiye. Ariko kuba mukurikira ku bwawe ubona ibi bikwiye gaciro ki? Kwiba amafaranga ni ikintu nyine umuntu ari umujura wese ko yibye na identity, yari amaze igihe yiyita ko ari genocide survivor, ko ari umuntu wacitse ku icumu, akaba afite umubyeyi wamenyekanye mu kumara abatutsi, yagera imbere y'abazungu akababwira ko yakorewe genocide. Umuntu ushobora kwiba identity, kwiba amafaranga ntabwo byamurushye. Ni nayo mpamvu abantu bamuburaniraga barwanaga ko amafaranga yibwe bitazamenyekana, n'ibyo urubanza rwabaye ntabwo bashaka ko bimenyekana. Nicyo kintu cyonyine kimugaragaza. Ariko noneho ikibazo cya Mugenzi René ntabwo kireba kuri ye, ntabwo ari we wamwaye, hamwaye abantu bamubonagamo agaciro. Abantu nka BBC yari yarabaye mu expert wabo, yari yarabaye umuntu w'igitangaza. Habaye iki mu Rwanda? Reka tuhamagare umuntu wacitse ku icumu kandi akaba n'impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu, no kuvuga ngo human rights activist. Ninde twahamagaye? Habaye urubanza hanaha, reka duhamagare impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu no kwishyira ukizana na demokarasi witwa René Mugenzi. Uzi ko no kugira ngo bizavugwe n'ayo maradiyo byabayeho. Uyu munsi rero ntabwo aracyabarwa muri ayo mashyirahamwe, ariko uyu munsi arabarizwa muri gereza, kandi arabarizwa muri gereza atari kuri genocide, abarizwa muri gereza nk'umujura. Reka umujura azave muri gereza, tuzongera tuvuga ibye. Ubundi ibyo byari bizwi kandi abo yabeshye barazwi. Ahubwo dukomeze twerekane ko hari abantu bashukika, cyangwa reka ngerageze kubyoroshya mbagira abantu beza, tuvuge kuko banyurwa amanuma. Si we wenyine, hari umuntu muri Canada wari warabiciye witwa Ismail Mbonigaba, ariko ubundi yitwa Isidore. Mbere y'uko bamukatira no kumubuza kubera icyaha cyo guhohotera abana b'abakobwa, ntabwo byamenyekanaga, yarazwi no ko ari umuntu w'impirimbanyi ya demokarasi n'uburenganzira bwa muntu. Aba bantu ni benshi. Hanyuma se uragira ngo uyu munsi
Judy River ntibamwita ko ari umuntu ari investigative journalist cyangwa ari umuntu ukora iperereza, ari umunyamakuru w'umuhanga mu bintu by'iperereza. Uyu munsi se abantu bitwa ko Matata Joseph ukora ibingibi ntibavuga ko ari umuntu w'impirimbanyi ya demokarasi. Aba bantu ntituzajye tureba umuntu umwe, ahubwo uzajya umbaza ngo BBC yo urayivugaho iki? Erega ntitukavuge jambo tukareka BBC, tukareka n'abanyamakuru bakora bayikoramo muri VOA. Ese utekereza ko RTLM bayitekereje ni bande? Uzi ko mu bantu batekereje RTLM kugira ngo ishingwe icyo gitekerezo cyayo bwayo ari abanyamakuru bakora muri BBC, bakoze muri BBC ubu ngubu bakora muri VOA. Erega ayo mateka niyo abantu batazi, baragenda bakareba abantu bagenda bagatekereza ko ari abantu bazima b'intungane kandi n'abantu bakoze ishyano muri uru Rwanda. Rene ararwana kuri se kimwe na Jambo arwana no ku babyeyi be, noneho byarenze kurwana ku babyeyi birarwana ku nshuti. Abandi bagiye banashyingirana, ibyo Gisagara tubwira by'abana bagendaga bagasakuza, no kuvuga ngo byageze mu buzukuru wenda bizagera no mu buzukuruza. Iyo ureba abantu bari muri Jambo SPR baruhumuza n'umwuzukuru wa Dominico Mbonyumutwa wakoze ishyano muri 59 na 60 uyu munsi mu kinyejana cya 21 abuzukuru niwe barikora. Bizaba bibabaje kandi binanashoboka ko iyo ngengabitekerezo bazayikongeza no mu buzukuruza, noneho bikaba abantu bakazagira umukurambere w'ingengabitekerezo. Ni ikintu dukwiye kureba, tuzajye tureba umuntu ukavuga uti hari umuntu witwa Olivier Nyirubugara wo mu Buholandi, mwene Nkurunziza Charles ugeze kuba ministre mu gihe cya Habyarimana, ariko akaba ari mu bantu bahakanye jenoside nyuma ya 1994. Nawe n'umugabo mukuru ariko afite ahabikomora. Ni byiza rero kugira ngo tuzajye dukurikirana ngo uyu muntu ukora ibi ninde, arabikorera iki, kubera iki, ava he, abiterwa n'iki. Nigeze kuvuga ngo tubigereranya na contact tracing. Contact tracing iyo ukurikirana ngo covid, iyo ushaka gukingira covid, ureba ngo uyu muntu ashobora kuba yaranduriye, yahuye na rya mukuru ahura na Gisagara, ahura na Numuza, ahura na Gabriel, ahura na Petero ahura na Sumani. Icyo kintu rero iyo urwana n'iyo ngengabitekerezo ureka kureba umuntu umwe, ureba ngo yanduriye he, yanduje nde, habaye iki, basangiye ku muheha, basangiye ku kirahure, yamuhumetsemo n'ibintu nk'ibyo. Ubu ngubu ngira ngo nicyo kintu gikwiye gukorwa iyo tugomba kurwana n'iyo ngengabitekerezo n'ibyo hakana n'ipfobya. Ngira ngo n'ubundi wakomoje kuri se wa René Mugenzi, nawe n'ubundi nta minsi 3 yaciyemo haza kugaragara inkuru y'uko nawe yafashwe. Ngira ngo ni itsinda ryihari rya polisi y'u Buholandi rishinzwe gukurikirana ibyaha mpuzamahanga niryo ryamutaye muri yombi, kandi byari bitewe n'ibyaha yakekwagaho yakoze muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Ngira ngo jenoside nk'uko wabitubwiye yabaye uri mukuru, warabirebaga, uri umushakashatsi n'ubundi muri byo. Ku bantu batazi uyu se wa René Mugenzi, Joseph Mugenzi we ni muntu kitomba? N'umuntu numvise bavuga ko jenoside ari icyaha, sinakurikiranye aho agikoreye, ariko nzi ko akirikwa. Ntitwanaturanye, niyo mahirwe ngira. Birakurikiranwa mu butabera, ntacyo rabivugaho cyane. Ubwo impamvu nari mbikubaje nuko hari byinshi byagiye byandikwa, aravuga ko mu gihe cya jenoside yari afite farumasi ndetse akaba n'umukozi wa banki, bikavuga ko ashobora kuba muri icyo gihe yarateraga inkunga ishyirwa mu bikorwa rya jenoside. Binavuga ko kandi n'inkiko gacaca ngo zamukatiye adahari. Ubwo niyo mpamvu nari nkubajije kugira ngo numve niba wenda
hari icyo waba ubiziho kugira ngo naze kugira icyo bivugaho cyane kubera ko nta hari abandi bazi byinshi kundusha cyane cyane abakurikirana ibyaha cyane cyane iyo amaze gufatwa nta sinshaka kugira icyo mbivugaho kinini. Maitre Gisagara ngira ngo hari icyo wari ugiye kongeraho. Icyo ngiye kuvuga gusa nta bindi byinshi vuga ko nyine gushaka ubugenzacyaha bukiri gukorwa. Ikizwi cyo nuko ari ku rutonde rw'abantu bashakishwaga n'urwego rushinzwe mu Rwanda gushakisha abantu bakoze jenoside, akaba ari ku nomero 104 mu bantu bashakishwa. Bikaba byari bizwi ko ari mu Buholandi. Ikizwi kandi nuko yagiye mu Buholandi yahageze mu myaka y'ibihumbi 2000 agasaba icyo bita statut de réfugié, ni kuvuga gusaba ko kuyemerwa nk'impunzi. Icyo cyangombwa akagihabwa. Abandi bantu benshi, hari abantu benshi bakurikiranyweho jenoside bageze mu bihugu occidental no bagasaba guhabwa statut de réfugié, ariko benshi bamwe na bamwe iyo bamenyekanye usanga iyo statut de réfugié bayambuwe. Na mugenzi niko byagenze rero ko nawe iyo statut de réfugié yarayihawe mu Buholandi, no nyuma barayimwambura aho bamaze kumenya yuko Kamemo ashobora kuba afite ibyo ashinjwa muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ubu rero naho akaba yarafashwe. Ubwo tukaba dutegereje kureba icyo ubucamanza bw'Ubuholandi buzavuga kuri dosiye ye. Icyo nakwibutsa n'uko Kamemo ubucamanza bw'Ubuholandi bumaze kumenyera kubijyanye na jenoside yakorewe Abatutsi. Hari undi muntu witwa Sharenderehe ntuye nawe wafashwe. Hari abandi bakatiwe nka Joseph Mpambara wakatiwe mu 2011 agakatirwa igihano cya burundu, ndetse n'umudamu witwa Yvonne Basebya nawe wakatiwe muri 2013 agakatirwa igihano cy'imyaka 6 ya prison. Donc ubucamanza bw'Ubuholandi n'ubucamanza Kamemo buremplike muri jenoside yakorewe Abatutsi. Tukaba nyine nkuko Tom nawe abivuze mu kanya dutegeze turebe icyo ubucamanza buzatubwira kuri iyo dosiye ye. Urakoze cyane Maitre Gisagara. Hanyuma mbere yuko tugana ku musozo, ngira ngo abadukurikiye tubibutse ko uyu munsi twagarukaga ku kijyanye n'ihakana ndetse n'ipfobya rya jenoside yakorewe Abatutsi biri mu binyamakuru ndetse n'amashyirahamwe akorera hanze. Ariko mbere yuko dusoza, ngira ngo mu batumirwa twari turi kumwe kuri uyu munsi, Madame Félicité, hari ubutumwa waha abadukurikiye mbere yuko tugana ku musozo? Murakoze. Ikintu navuga wenda dusoza ni nko kuri iyi kesi ya René Mugenzi, uko yafashwe azira ibindi. Nkuko Tom yabivuze, abamwaye n'abamubonagamo ikintu gikomeye, ariko bimaze kumera gutyo abantu bajye bemera Kameme, banamenye ko kuko hariya ngo mu Bwongereza yari yaranavuze ko ngo akurikiranweho ngo mbese ngo ari menase n'u Rwanda, ariko nuko yashakaga guhisha abanyarwanda bari bamuzi n'ibyo arimo, ku buryo babakumiriye ntibashobore gukurikirana n'iby'urubanza rwe. Ariko nuko yari yagaragaye, noneho kuba ise ahise afatwa, abantu bakagombye rwose gufungura amaso bagahumuka bakabona ko uwo nguwo ugaragaye kandi yarasanzwe avugwa n'abandi nabo nuko. Buriya buri wese agiye muri bariya bose ugiye ugashakisha neza no muri private life yabo wasangamo ibintu nk'ibyo biteye isoni. Muri ubwo buhirimbanyi bwabo rero bavuga ko baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, gukubitwa kuriya hasi kubera ko yibye nuko we bigaragaza uwo ari we. N'ubundi mugani wa Tom, niba yaribye na identité, ni gute atakwiba n'amafaranga akayajyana no mu rusimbi? Ni inkozi z'ibibi tout simplement, tugomba kubivuga. Ntabwo ari uko ngo yanditse mu gitabo cy'umuntu bamaze gutagatifuza ngo ni Kizito ko yabaye umuntu muzima. Urumva n'ibya bindi navugaga kare, barashaka akantu kose bagenderaho. Ce sont des surfeurs, barasurfa kuri vague yose, akayaga kose kari buze bari bukagendereho kugira ngo bo bakomeze bavansa, bajya imbere, bigira imbere, bajya hahandi hagaragara. Ubutumwa rero umuntu narangirizaho ni ukangurira ababyumva, urubyiruko, abo tubana mu masosiyasiyo yacu,
kutagendera muri sentima za emotion ngo nukubera ko nguriya ngo ameze gutya mbese abantu ukabona babaye cyane muri emotion zikabuza no gusoma ibigaragara biboneka bifatika bipfobya kubera ko nyine ari bya bindi byo mu kigare. Ikindi nge nicyo numva vraiment twanakomeza kwitaho, hari nk'abashakashatsi babanditse batomi barabikora, hari ibitabo bizima ifu gusoma kuko nibyo tuvuga ubu ngubu muri uko gupfobya kwabo barimo barabihisha mu bitabo, no gukangurira urubyiruko gusoma n'ibyo umuntu yamaze kubona ko byagaragaye umuntu ntabihishire. Kenshi baravuga ngo ushaka guhisha ikintu ngo agihisha mu bitabo, ariko ibyo ni ibya kera. Abanyafurika barasoma kandi nibaza ko burya atari bumwe. Gusoma tukamenya ko guhangana nabo ari uguhozaho, ariko iyo bagaragaye tujye tubivuga tunabyemere. Wa mugani twibutse na BBC n'abashakaga kumweza, hari nk'umugore uba muri Canada wavugaga rwose ngo ko bamwitaho ngo yaba ari umurwayi, ngo ko iyo umuntu yagiye mu rusimbi biba ari uburwayi. Oya, banza wemere yuko yafatitse yagaragaye. Kubashyira hanze rero no kubatamaza numva ko ari inshingano kugira ngo turinde benshi uburuzi babatamika. Urakoze cyane Madame Félicité. Hanyuma dusoza Maître Gisagara Richard, nawe hari ubutumwa ngira ngo wasorezaho kugira ngo bugere ku badukurikiye muri kano kanya. Murakoze. Sinzi ko nabyita ubutumwa ariko nta kantu gatumye mfite nibazaho. Turebye izo keza abantu tugenda tubona nyine bafite aho bahuriye na jenoside, bose usanga bose hari benshi kamwe musanga bagravita autour ya Kiliziya. Cyo kaba numva ari ikintu kamwe tugomba kwibazaho. Ari Joseph Mugezi nyine yafashwe yeba amaturo ya Kiliziya, n'umuntu wari uri hafi na Kiliziya yaho yaratuye aho ngo Norwich. Hari ba Aloise Ntibiragabo abo mu minsi yashize wigeze kubonwa, ariko ubu ngubu tukaba tuzi twara mu y'uburi irengero, ariko kaba gishakishwa. Nawe muzi ko umunyamakuru wabashije kumubona ari uko yamushakishije hafi ya Kiliziya. Hari ba Padiri Osilas Munyeshyaka bakurikiranyweho kuva imyaka irenze 20 kijyanye n'ibyo bakoze muri jenoside yakorewe Abatutsi, kandi nabo akaba ari umupadiri, akaba ari hafi ya za Kiliziya imufasha. Icyo nkaba numva ari ikintu umuntu yakagombye kwibazaho ku ruhare rwa Kiliziya, no kumenya uburyo abo bantu bose wenda umuntu yakomeza kujya afungura amaso uri hafi ya za Kiliziya, kugira ngo wenda hari ibintu byinshi twashobora kumenya twegereye, cyangwa se tukajya tureba neza abantu bagravita hafi ya za Kiliziya Gatolika cyangwa se n'izindi n'ibintu by'amadini. Urakoze cyane nawe Maître Gisagara. Hanyuma Tom Ndahiro, ngira ngo nawe hari ubutumwa wasorezaho ku badukurikiye. Murakoze cyane. Ntaragira icyo mvuga, hari igitekerezo bagenzi banjye bavuze bishyigikiye, niwe waba nk'umwanzuro wanjye. Ni icyambere no gusoma. Iyo usomye umenya byinshi. Iyo usomye igitabo cya Judy River n'ibindi, icyambere ubona nuko nta kintu gishya na kimwe bavuga babasubiramo ibyo ba jenoside originaire. Ikindi n'ibintu ntibitangaje kumva ko umuntu nka Mugenzi afatwa yiba amafaranga mu Kiliziya, n'abandi bicanyi ba Aloise Ntibiragabo bafatirwa hafi ya Kiliziya na Munyeshyaka akaba agisoma misa. Hanyuma se umuntu niba bariciye mu Kiliziya, icyatuma batiba amafaranga mu Kiliziya ni iki? Igikomeye ni ukwicira umuntu mu Kiliziya no kwiba amafaranga mu Kiliziya, babibona nk'aho ari ikintu cyoroshye no kujya mu misa, kuko no mu gihe cya jenoside abantu bajyaga mu misa ntibyigeze bihagarara. Nsoreze ku kintu kimwe yuko abantu bakwiye kureka gufata ibintu by'abantu bahakana jenoside mu bintu byoroshye, bakabona umuntu yatangira kubivuga ngo uyu muntu ashobora kuba ari umusazi, mufatire ku ijambo avuga, uyu mutangira kumutekereza ngo yasinze cyangwa ngo yasahinze. Umuntu usinda agasahinda, yisinda asahinda, yigisha urwango, yibagiza ibyo Abatutsi bishwe muri iki gihugu bakicwa urupfu rubi. Agapinga abantu ngo ararwana na RPF, azi ko ariyo yahagaritse jenoside. Azajya yibuka ngo iyo abajenosideri
badatsindwa, ninde uba avuga abatutsi bishwe, ninde uba uvuga abahutu barwanije jenoside bakicwa kuko baharanira gukuri. Ibyo bintu ni byiza kubiharanira. Icyanyuma tuzumve ko tutabikorera b'uyu munsi, turabikorera abejo, abato, abakiri abana batazarogwa na BBC na VOA na Jambo News n'Ikondera n'Urumuri, ngo bamenye ngo uriya muntu witwa Loise Simpunga wakoraga muri PVK ni muntu ki, yari sous-préfet, yakoze iki. Ibyo byose kugira ngo bimenyekane ni rwa rukingo navugaga ko ruzaba ari ugukingira urubyiruko rw'u Rwanda rw'ejo. Urakoze cyane Bwana Tom Ndahiro. Reka nanabonereho rero kubwira mwe mwese mwari mudukurikiye ko uyu ari wo musozo w'ikiganiro Ukuri Wacu cya none. Shimire kandi nanone abatumirwa twari turi kumwe muri iki kiganiro. Twari turi kumwe na Madame Félicité Diamukuru, akaba ari perezida wa Ibuka mu gihugu cy'Ububiligi. Mwakoze cyane kubana natwe muri iki kiganiro Madame Félicité. Murakoze namwe cyane Muhumuza. Twari kumwe kandi na Maître Gisagara Richard, akaba ari umwunganizi w'ihuriro ry'Abanyarwanda baba mu Bufaransa. Twanavuganaga ari naho aherereye. Maître Gisagara Richard, mwakoze cyane namwe kubana natwe muri iki kiganiro. Namwe mwakoze kuntumira, musigara amahoro. Twari kumwe kandi na Bwana Tom Ndahiro, uyu akaba ari umushakashatsi mu bya jenoside. Twavuganaga aherereye hano i Kigali mu Rwanda. Mwakoze cyane kubana natwe Bwana Tom Ndahiro. Mwakoze cyane, mwakoze kandi murakoze rya mukuru na Richard kuba twabaye hamwe muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Merci Tom. Yego rero ubwo uyu niwo musozo ibiganiro bya One Nation Radio byo ubwo nakagaruka. Nge mwari muri kumwe, nitwa Simeon Muhumuza. Mukomeze kugira ibihe byiza ndetse n'amahoro y'Imana.